Wonsanga Clementine nagira ngo ngushimye ko wemeye ko tujyana iki kiganiro nyuma y'umwiherero wa 10 umwiherero nje ngaruka mwaka wa uhuza abanyamuryango ba FPL Inkotanyi uko urumwe mu rubyiruko rwa witabiriye rututse mu Budage nagira ngo tubwire uko wakiriye uyu mwiherero ko iminsi ibintu mumaze hano cyane cyane ko insanganyamatsiko igira iti ikureba nk'urubyiruko igira iti urubyiruko uruhare rw'urubyiruko mu gushyira mu bikorwa intego y'icyerekezo cya 2025 umwanya ni wawe murakoze cyane usanga naje ndurubyiruko rwa turutse mu Budage n'abandi bagenzi banjye twazanye ariko ubu twatangiye gufata ingendo dusubirayo basubiyeyo ariko twe twitabire kandi twa urubyiruko rwinshi turutse mu Budage uko nabibonye kurusha abandi so rero murakoze nkigiye kumpa uyu mwanya uyu mwiherero n'umwiherero wagenze neza mbanza gushimira FPL Inkotanyi mu muryango wa FPL Inkotanyi hano mu Swisi ko badufashe neza batwakiriye neza tunashimira abayobozi baturutse mu gihugu cyacu cy'u Rwanda babashije kutwigisha amateka y'igihugu cyacu hari abana benshi baba baravukiye hano hari abakuriye hano hari abaje ari bato ariko babashije none no kumenya amateka y'igihugu cyacu mbere amateka y'igihugu cyacu ntiyari meza ko cyari igihe cyiza cyo kwiga ahabanje y'igihugu cyacu amateka mabi yaranze igihugu cyacu gucikamo ibice byaranze igihugu cyacu byatugejeje no kuri genocide yakorewe abatutsi so ariko twagize umwanya mwiza wo kuganirizwa ku mateka y'igihugu cyacu nk'urubyiruko twakuyemo ikintu kinini cyane ni ukuvuga ngo turi amaboko y'igihugu cyacu ni twebwe tugomba gushyira mu bikorwa icyerekezo vizio igihugu cyacu gifite ari cyo 2050 hariyo twe dufite mbere vizio 2020 hari byagezweho ariko dufite n'urundi rugamba none rwo kugera kurenza aho tugeze ubu ngubu so ni muri urwo rwego rero dushimira umuryango wacu wa RPF Inkotanyi ku gikorwa cyiza bakoze two guhura tunabatumira ku butaha byavuzwe ko ariko tuzakira iyi nama mu Budage rero hari ibyo twihaye tuzageraho hari ibyo tuzakora tuzaganira bya turebe ibyabaye ibyo twakwihana imihigo tugomba kuzahigura mu nama yacu y'ubutama kwese ntabwo unduhije kuko unshubije mu buryo bufukuye ntacyo ndi burenzeho uretse kugushimira nk'urubyiruko kuba wemeye ko tuganira ukatubwira uko wabonye uko wakiriye uko wa participate muri iki gikorwa cy'iminsi ibiri abanyarwanda abanyamuryango ba RPF Inkotanyi bamaze hano i Geneve mu Rwanda ikomeze kurinda uwase murakoze cyane